uko nageze kwa Stafford Cofee. Ni musambira hagati ya Kigali ndetse na Muhanga ku muhanda winjira mu majyepfo yose. Nkuko ari igihame kirazira kuhanyura udahagaze, udafashaga kofi kawe cyangwa se irindi funguro iryo ari ryo ryose. Naricaye ntegereza ko banyakira, ntangira kwireba na ya misatsi yanjye itameze neza. Ibintu byaho byose ni byiza, bafite ahantu hawe ibitabo ntiwagira irungu, ubundi batangira kunyereka uko ikawa itunganywa. Yantangiye komande kwa abakozi babo n'ururimi bakoresha rw'amarenga rwanyuze cyane. Bose bari bishimiye kunyakira nk'uko abona bose babagana babakirana yombi. Yafunguye imashini zikora ikawa, arabanza amanura amazi atangira kuyikaraga neza. Kuko ejo ubuhanga ntibyatinze, mu kanya gatoya yatangiye kuyinziza iningira mu gakombe kugira ngo ayimere ziri perfect. Ese uraho utaranywa ikawa? Ese uraho utaragera kwa Stafford? Ni experience nziza cyane, bafite ubuhanga nk'uko uri kubibona ikawa yaho abaritarebye. Yasukaga mu gakombe dunye dunye ari nako igenda yuzura mu gikombe ihinduka nk'akarabo. Kimwe mu binyobwa binywebwa n'abantu bari civilize ni ikawa. Njye natangiye gukunda ikawa nkiri umwana, nyibona mu mafilimi navuga ngo kuko nanjye numva nshaka kuzamera nk'umuntu urenze, ntangira kwiga kuyinywa. Iyi ni gift shop yawe. Njye nabanje kugira ngo gift shop ni ahantu haba ama gift, ariko ahubwo ni ahantu haguha idea cyangwa souvenir ikintu wagendana. Bafite n'isoko ryiza riri modernized, harimo ibihaza, purifier ndetse n'ikawa ushaka kugendana ukagikorera iwawe, utuntu twinshi tw'uturahure, imyambaro n'ibindi byinshi. Ibyiza byayo byo ni byinshi: ibiribwa, imitako, amabaskets aboshye n'intoki, imyambaro, kandi byose bigarura wa muco wacu dukunda cyane. Ugukomeza kwatembera nagiye no kureba restroom zaho, nsanga koko burya ni restroom, kuko iyo uhageze uba wumva umeze nko mu rugo. Ahantu hose haba harimo indabo, umuhumuro mwiza, ngira ngo muri kubibona. Akarusho ni uko abakobwa twatekerejweho cyane cyangwa abadamu. Muri kubibona ko haba harimo udufuka tubamo amakotex, ibikoresho byose by'isuku utabaye stress. Ikintu giti cy'ikawa ku bantu mutakizi, ntabwo ikawa bayigura gusa. Bampaye ciyazi nanjye ngo ku ikawa bankoreye, yasaga neza, yari iryoshye, isengira inzara. Nk'umugenzi wari wahagendereye bampaye na menu, kuko iyo wishe icyaka wicana inzara. Ibiryo nabyo byasaga neza, uko bisa ni nako byari biryoshye. Ntangira kurya nk'abamisi, ariko deep down numvaga nabiyora. Telefone yaranguye ndakomeza ndabirya, nubwo byananiye ninjira mu nzu bongera bampa ikaze baranganiriza, bakomeza kunyereka ukuntu bagenda bavangavanga ibinyobwa byabo ari nako babitunganya neza. Ubuhanga bwabo bwo ntintagereranywa, baratojwe, bafite ubuhanga, bafashe trainings, bafashe amasomo, byose ni abahanga. Gift shop yo ibintu byose birimo kandi bumva babitwara. Nakomeje kongera kubihanga amaso, ikawa nk'icyari kinjyanye nongeye kujya kureba za restrooms ngo numve ko agahumuro kanjyaho, ndahasekera mbona uturabo. Rwose ni ahantu wicara cyangwa uhagarara ukumva ubuzima burongeye buragarutse. Akaryoshye ntigahora mu itama, naciye kuri cya cyuma kimeze nk'inkuba, nuko ndataha.